Umuhoza episode ya 25. Umuhoza episode ya 25. Dore ko Christopher ari mu bitaro ndetse abwira kesy ko impango yayivuyemo ndetse ashaka kubwiza kuri Faith. Ashaka kumubwira ibyabaye byose, no ku rundi ruhande Olivia yari yagiye gusoma Faith ndetse aza no kugira ikibazo ararwara, mama Faith amwitaho cyane. Kuri final rero twaherutse mama Faith ari telefoni yakiriye umugabo ukora muri orphelinat yitwa Saint Therese, amuha amakuru amubwira ko umwana we aza aho ari ndetse ko n'umwana we ari kumushakisha. Dutangiye tubona mama Faith ubona ko n'ubu ntarabyumva neza, nibwo kimaze gukupa telefoni yahise yegera Olivia. Uri hari ahantu rero ngiye ndagaruka mu kanya, Faith arakwitaho nanjye ndahita nza no kubyihutirwa. It's okay, take your time. Mama wa Faith amukora mu misatsi aramwenyurira ahita asohoka yihuta amanutse. Yari ageze muri salo, Faith we yari agicuranga ndetse ubona rwose ari concentre, ari mu zindi bitekerezo. Faith, mama urankanze. Ereko iyo gucuranga wagira ngo wagiye mu yindi si. Hanyuma rero hari ahantu ngiye byihutirwa ndagaruka mu kanya. Wite kuri Olivia, dore ntameze neza. It's okay. Faith rero areba ukuntu mama we ameze, ukuntu afite igihungabana n'umutima utari hamwe, ari kwinjira mu nzu mu kandi kanya akagaruka akamubaza uko amubona niba asa neza. Mama, umeze neza? Ubundi ugiye? Reka nihariya ndaje. Yewe, sawa turasubira. Mama wa Faith rero yafashe imodoka aragenda. Uko agenda yabuze uko yifata, ari kwibaza umwana we namubona uko biraba bimeze, niba umwana we yaramushinja amakosa, niba ari bumwishimire kumubona, akibaza uko umwana we yaba asa, niba basa. Ari mu bitekerezo byinshi byamurenze, amarira y'ibyishimo atangira gutemba, ahamagara murumuna we Denise. Hello? Denise yumva mukuru we ntavuga, ahubwo ararira gusa. Uri bigenze bite? Faith ameze neza? Ni amahoro? Denise, nta kibazo rwose, nta kibazo gihari. Mana we, sinzi uko nabikubwira. Sister, uri kuntera ubwoba. Kira byagenze bite? Umva Deni, Yesu yumvishe gusenga kwacu. Hari orufeni imaze kumpamagara bambwira ko bafite informasiyo z'umwana zihura neza n'izo umwana wanjye. Ni umwana nawe uri gushaka ababyeyi be. Deni, uyu mwana ndi kubyimba, umwana ashobora kuba ari uwanjye. Mwene mama mitonde wikwishima cyane, udasanga ari bo batekamutwe b'iyi minsi, cyangwa se ugasanga si nawe. Hoya Deni, nta muntu watinyuka gukina mwibi. Ni kubyiyumvamo, uyu mwana ashobora kuba ari uwanjye. Twerekeje muri Canada, tubona na Christophe hari umusore bari kuganira, ndetse urabona ko uwo musore barasa cyane rwose. Christophe rero cyari kwa muganga. Steve, ndamutse hari ikimbayeho, uzakora ibyo nakubwiye. No bro, imyaka yose nyina papa waradutaye, none uri kumbwira ni ibiki? Steve, uzirinde kugira amahitamo mabi nk'ayanjye. Nakurikiye ubutunzi ariko nta naho bwangishije, nta nubwo nabonye uretse kwiyangiriza ubuzima n'umuryango wanjye. Ariko se Kristo, koko waranashatse ntiwatubwira? Nta mahitamo nari mfite, kuko nabikubwiye. Nakoze buri kimwe cyose ngo nezeze kesy, ndetse nshaka n'amafaranga kugira ngo muzehe avurwe. Ariyo yose mwabwiye ko ari umuterankunga n'ingi wayabahaga. None se kuki nta nibyo watubwiye? Twari tuzi ko watwanze, twari tuzi ko wadutaye, watwibagiwe. Iyo mbibabwira ntabwo mwari kunshyigikira, nari kuba mbashyize mu bibazo. Ugende rero wite kuri muzehe, izo mpapuro ntihazagire umenya ibyazo uretse kubona kubwiye. Kandi uza kubaza niba duherukana, ujye uvuga ko nabataye, utanaze amakuru yanjye ko mperuka kera. Grandfrey, ntangiye kugira ubwoba, niba icyo urimo koko. Ntabwo numva ukuntu ubundi uri muri gereza uti. Steve, ndabizi ni byinshi wibaza, gusa ntuzabe nkanjye. Uzagumane na muzehe, umwiteho, kandi uzirinde guhimuka no kugira inda nini. Naho ibyanjye muzaba mubibarirwe. Genda ahubwo, sinshaka ko hagira ugusanga hano. Agafunguzo kakugezaho impapuro ziri, nizere ko bikubona kubwiye ugasanga. Tugarutse rero kwa Olivia. Hari imodoka iri kuhaparika, ni ya Olivia, Faith niwe umutwaye. Ntibavuga byinshi, buri gihe bari kumwe. Buri umwe aba yaruhutse ndetse abafite umutuzo ari kumwe na mugenzi we. Gusa ntibajyaga bavugana byinshi. Faith rero aramugeza ubwo ari butangiye kwira, akazuba gatangiye kurenga. Ageze imodoka muri parikingi ndetse afasha Olivia kumwinjiza mu nzu, amufashe kuko Olivia yari agifite isereri. Bageze muri saro rero basanze Manzi ahari ndetse ateruye Karina, kajya kazamura hejuru kagaseka ibitwenge byakishe rwose, karanezerewe ndetse kamutoyeje kubera inkunda. Ariko Manzi ibyo rwose nta nicyo yari bimutwaye. Manzi wabonye yarebye Olivia amugumishaho amaso, urabona ko yatwawe no kumureba. Faith akibona Nina nawe ntazi aho byaturutse, yabonaga ari umwana we Aiden akiri muto. Aiden yahise yegeraho Manzi afata Nina aragaturura agakomeje cyane anarira, urabona ko afite amarira menshi, agahinda kenshi n'ibyishimo byinshi, we arumva ko ari umwana we ari kubona.
Manzi na Olivia barabireba rumirwa birabacanga birabatangaza. Rinero yagize ubwoba dore ko ari umuntu atamenyereye gahita gatangira kurira. Faith nibwo yahise yikanga itabona ko uwo mwana atari 18. Yahise yaramusubiza Manzi yari excuse ahita asohoka yiruka n'amarira menshi. Manzi we yaramwitegereje akabona isura arayizi gusa kumva ntago aza ahantu ntago ari kumwibuka neza ariko arabona ko amuzi. Ameze neza? To be honest, nanjye ntabyo nzi Manzi. Kuyibonye nanjye niko mbibonye. Ku rundi ruhande rero, turabona kuri Olvia na yitwa Saint-Les. Mama wa Faith hari icyumba yicayemo ndetse n'umubikira hamwe na wa mugabo wamuhamagaye bategereje ko uwo batekereza ko ari umukobwa wahagera. Mama wa Faith afite ubwoba urabona ko asa n'urimo anatitira. Umuryango rero warafungutse, mama wa Faith arahaguruka arahindukira mu kwinjira yohinjiye umukobwa. Mama wa Faith aramuhobera mugwamo yishimye cyane ari no kurira. Umukobwa nawe nuko ararira urabona ko yishimye cyane. Kureba rero umukobwa turamuzi ni Alice. Alice uko wabere uwo mama n'amarira menshi atakara y'ibyishimo hari ibintu ari kwibuka. Mbere yo kwinjira mwaho yari ari kumwe na Claude ari mu modoka ye. Alice yicaye mu modoka ariko afite ubwoba bwinshi budasanzwe. Claude, this is too much. Mana we mfite ubwoba sinzi ko ndi bubishobore. Come on babe, ntabwo ushaka ibi byose birangira tukijya mu buzima bwacu bushya? Sohora umbwira ngo ibi turabirambiwe ngo ibi tubireke tubivemo. Iyi niyo choice yonyine tukabivamo tugatangira ubuzima bwacu bushya. Ariko Claude, mbwira ukuntu ndifata nkajya imbere y'umubyeyi wiburiye umwana nkamubeshya ngo ndiwe, ubundi uratekereza ko ari bunyizere? Look at me. Wowe ndabizi ko urabishobora. I trust you. I promise ko ibi ari ibyanyuma. Uriya mugore afite imitungo myinshi, tekereza ukuntu ubuzima bwacu bwahinduka tugeze kuri ariya amafaranga yose afite. Ariko undi Claude, uyu mudamu ko igihe kinini ko nabisomye mu bitangazamakuru ko we n'umukobwa we biberaga muri Canada, wamenye ibyabo gute? Does it matter? Si ngombwa rwose. Icya mbere ni uko njye nawe tugomba kubona amafaranga, naho wowe unabimenyeye. It doesn't matter. I promise ko nta bindi rwose bizarangira hano. Wowe tuza ugende winjire hariya umwereke kuri umukobwa we, nta bindi. Ndabyumva, ndabyumva, ariko ni ukuri unyumve. Ibi byo ni ukurengera, ni ukwica umutima w'umuntu. Sinzi niba atazanamvumbura. Mana we, I'm so scared. Ali, this is for us. Ibi ni kubwo hazaza hanjye nawe heza. Murangiyeho nizeye ko ntawe uzatuvumbura rwose. Claude aramwegera aramusoma amukora mu misatsi. Alice, ntabwo unyizera? Claude, si ukutakwizera ariko ibi, mana, ibi ni ukurengera. Nawe urabibona? Ayi, ni uko uzabikora neza ku bwacu. Ntabwo nagushyira ahantu nzi ko hazagutera ibibazo. Buri kimwe cyose, Alice, buri kimwe cyose urabizi kuva kera ngikora ku bwanjye nawe. Ntabwo nagushyira mu bibazo shiri. Just go there and make me proud, alright? Alice rero ubwo bararekuranye baraganira. Alice rero ubwo yerekeye kwibuka ibyo yibukaga, ubwo bararekurana baraganira. Mama Faith umubaza utubazo twinshi, yishimiye cyane, apfukama hasi ashima Imana. Ari kumubaza utubazo twinshi, ibyo akunda kurya, ibyo yanga, mbese utuntu ibyo kuvuga byamubanye byinshi. Alice yarebye ukuntu umubyeyi yamwakiriye, ukuntu yishimiye kubona umutima uramurya, gusa nanone akibuka ibyo umukunzi we yamubwiye, akabyikura mu mutwe, akumva ko ari byo agomba gukora, ibyo umukunzi we yamubwiye. Ku rundi ruhande rero tugarutseho, Manzi na Olivia bari bicaye muri ofisi ya Olivia. Hari udutebe two hasi bicayeho, harakura umuriro ruke ndetse hari itasi iteretse imbere ya Manzi irimo ikawa, naho imbere ya Olivia hateretse ji, basa n'abari kuganira. Vi, hari impamvu rero yatumye nza hano atari ku munsi ufatira imiti yawe. Ya, obviously, nanjye nari mfite amasuka ahubwo. Uyu munsi kuki waje hano? Well, hanyuma rero maze iminsi ndi gukora research uburwayi bwawe, mbaza abadokiteri batandukanye. Turns out ko hari medical trial nshaka kugerageza tugize amahirwe tukemererwa. What do you mean Manzi? None se kimo yo? Manzi amufata ibiganza byombi. Vi, kimo nta kintu na kimwe iri kugufasha. Yo, cancer, it's spreading ku rwego nanjye ubwanjye ntasobanura. Iyi trial tugize amahirwe tukemerwa, wabona igufashije? Are you for you? Manzi, firstly, it's a trial, ni ukugerageza ntabwo bizwi niba nakira. Icya kabiri, kutujya behind my back ugakora ibyo byose without my permission, ntanabizi, nta kintu na kimwe wabimbwiyeho ngo wumve niba nzanabyemera, niba ari nabyo nshaka. Vi, amezi tumaranye hari ibyo nagiye menya kuri wowe, nari mfite ubwoba kuzabyanga. But ubu ndi kubikubwira, ndashaka ko tugerageza tukareba ko bishoboka, wenda wabona hari chance y'uko wakomeza ukabaho. Manzi, ubundi ibi ngibi hari undi muntu, hari undi murwayi wigeze ufata nk'uko uri kumfata? Manzi azunguza umutwe ahakana. Olivia ati, kubera iki? Kubera iki njyewe? Ubundi kubera iki uri kunkorera ibi byose? Manzi amufata ku matama yigeze hirya wigiye, aramubwira ati, Vi, se ntago ubibona? What? What do you mean? Mbona iki? Ntago mbyumva, I don't understand. Manzi yabuze uko abisobanura, aramwegera aramusoma.
Olivia ubona ko yikanze. Tuvuye aho rero turabona mu mafefari ari kwa muganga, amaze iminsi we na lise bakoresheje DNA test ndetse resulta zaje. Bari muri birore rimwe y'umuganga, muganga afite resulta mu ntoki arazibahereza, zirafunze muri envelope. Bose bafite ubwoba, cyane cyane Alice afite ubwoba bwinshi, ari no gutengurwa agasuwetinga. Mama Fefe mufata ikiganza, arafungura envelope, akuramo urupapuro rwera ruriho resulta. Aha niho dusoreje season ya mbere y'Umuhoza. Ese Alice yabavumbuwe? Olivia se we na Manzi amaherezo y'ibi ni ayahe? Christophe se we wavuganaga na murumuna we nk'umusezera, ibyo bizahererahe? Naho ubutaha muri season ya kabiri. IRERE TV tugushimiye kuba ukomeje gukurikirana inkuru Umuhoza. Jya muri comment uduhe igitekerezo, urumva bizagenda gute, wifuza ko byagenda gute. Kora subscribe usangize inshuti kugira ngo nabo baryoherwe n'iyi nkuru Umuhoza. Episode ikurikira ni vuba.